Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Dufite so, tukagera do, tukageramo na re. Ni ukuvuga ni note eshatu nazo ziri majeur gusa: so, do, re. Rurema yaremye urukundo, ashyiramo byinshi biryohereye. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Ugagarata gutya, ukora mu buryo bwa reggae. Emma Talks. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Rurema yaremye urukundo, shyiramo byinshi biryohereye. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Iyo uri kumwe n'umukundana, bisa na wundi wamusumba. Ijambo ryiza muvugana risize ubuki riryohereye. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Rukundo bambe ni rwiza cyane, abarwarambaga shenge nirushire. Hari urukundo rwuzuye, hari n'urukundo rw'uburyarya. Urwuzuye ni rwiza cyane, ari rwo rukundo rubanya abantu. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga shenge nirushire. Rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Iyi ni indirimbo nziza, ariko navuga ko ari indirimbo igoye kuyicuranga kubera utu tuntu tw'utwa arpège turimo, nitwo dusa nkaho tuyikomeza mu buryo bukomeye. Kuducuranga unaririmba ni ibintu bisa nkaho bigoye, ariko ngiye kubereka uburyo bushoboka ko ari bubiri wayicurangamo, bumwe bukunaniye ugakoresha ubundi. Hano dufite so, tukagera do, tukageramo na re. Ni ukuvuga ni note eshatu nazo ziri majeur gusa: so, do, re. Nongere mbibutse ko impamvu ngaruka kuri izi ndirimbo ni ukubera ko harimo abantu bagiye banyandikira bambwira bati tuzatwigishe izi n'izi. Aha rero iyo ndi gucuranga kuri so, sol niyo G mu Cyongereza, do ni C, hanyuma re ni D, zose ziri majeur. Iyo ducuranga rero ngerageza gucuranga gutya, tugrata. Ubwo ngubwo ni arpège, yo ni arpeggio, arpège kugenda ucuranga ariko ujonjora imirya, ucuranga umwe umwe gutya, uhita ukora kuri n'umugozi wa kabiri gutya gutya. Aha uyu ni uwa kabiri, ugahita uwa mbere ukakubita utawufashe gutya. Umanura hano kuri re, uwa mbere ugahita uwureka gutya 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 gutya. Aha sinzi niba murimo kubireba neza, ariko ni uko nguko. Urumva mfashe gutya so. Hano ndahera kuri uno mugozi wa sol n'uyu nguyu gutya, imigozi ibiri gutya. Mpite kano gatoki mpite ngakora ku mugozi wa mbere, ngashyira ku wa kabiri gutya, gutya, gutya. Aha ninza kuri do, ndakubita umugozi wa do wa gatanu n'uwa mbere gutya, nongere ngaruke. Agatoki kagenda kagaruka, kongera kagakora, kaza gafata ku mugozi wa kabiri, gakomeza kugenda kagaruka kuri uyu muryo wa kabiri. Uyu nguyu, uyu ni uwa mbere, uyu ni uwa kabiri. Uwa mbere ni mi, uwa kabiri nyine ni si gutya. Noneho ugiye gukubita umugozi ubanza wafashe do, ukubita uwa gatanu n'uwa mbere gutya, ugahita ufata ku mugozi wa kabiri gutya, ukongera wajya kuri sol, nabwo ugakubita umugozi wa gatandatu n'uwa mbere gutya, ugahita ufata umugozi wa mbere, ukongera ugakubita umugozi wa kabiri, ugahita ukubita uwa mbere gutya, gutya. Re warufashe gutya, re ugahita uwurekura gutya, ukawukubita vide utawufashe gutya. Aha ni ukuvuga ngo kuri buri note, niba ari sol, ni uwa gatandatu n'uwa mbere, ugahita ufata ku mugozi wa kabiri, ugahita noneho ujya kuri do, ugakubita gatanu na rimwe, ukongera noneho ugatangira ukaririmba, sibyo? Hari urukundo rwuzuye, wenda Rurema yaremye urukundo, igitero cya mbere gutya, Rurema gutya. Rurema yaremye urukundo, ashyiramo byinshi biryohereye, rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Ngira ngo murabireba. Icya kabiri, hari urukundo rwuzuye, hari n'urukundo rw'uburyarya, urwuzuye ni rwiza cyane, ari rwo rukundo rubanya abantu, rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Ni uku nguku. Ngira ngo murabireba, nshyizeho grattement, ngira ngo murabireba kwa rupeja. Ni uku nguku indirimbo igenda. Murabona ko nta bintu bigoye wenda cyane biriho, ariko wenda kugarata unajyanisha no kuririmba nibyo bintu bigoye cyane, ariko nabyo ni gake gake, uko ugenda ubikora gahoro gahoro bigeraho ngo bikaza. Hari ubundi buryo rero bundi, hari ubundi buryo noneho dushobora gukoresha ducuranga bwo kugarata, noneho kugarata atari ukwarupeja, gucuranga gutya. Gutya, ngira ngo murabireba. Rurema yaremye urukundo, ashyiramo byinshi biryohereye, rukundo bambe ni rwiza cyane, yabarwarambaga disi nirushire. Ugagarata gutya ukora mu buryo bwa reggae. Hari urukundo rwuzuye, hari n'urukundo rw'uburyarya, uruzuye ni rwiza cyane, arirwo rukundo rutanya abantu, urwuzuye ni rwiza cyane, arirwo rukundo rubanya abantu, rukundo bambe ni rwiza cyane. Y'abarwarambaga disi ntirushire. Ushatse wagarata kuriya, cyangwa se ukabitwara mu bundi buryo, gutya gutya. Gutya nabyo wabitwara. Ariko cyangwa se ugakoresha sol ya hano, iyo gutya. Iyo uri kumwe uwo mukundana, usana na wundi wamusumba, ijambo ryiza muvugana risize ubuki riryohereye, rukundo bambe ni rwiza cyane, y'abarwarambaga disi nirushire. Byose wabitwara gutya, ukiga. Kwiga ni ukwiga, ugafata uburyo bumwe, bwakunanira ugafata ubundi, bwakunanira ugafata ubundi. Kubera ko mberetse uburyo butatu: kugerageza kwicuranga nk'uko nyirayo yayicuranze, gukora, shyiramo creativité, gukora utundi tuntu twawe dushya ukaduhanga, byose biremewe. Icyo upfa ni uko ucuranga kandi ukagera ku ntego zo gucuranga indirimbo nk'uko wabyiyemeje. Reka mbashimire. Ngende mwarimu Emmanuel Nshimiyimana, umugaragu w'Imana n'abantu. Mukomeze kugubwa neza kandi mukomeze kugira umunsi mwiza. Mujye rero ngo muri comment mukomeze mwandike izindi ndirimbo zindi mwatubwiye ko twazaza nazo tukazibereka. Hari abari banditse bavuga ko bashaka umurunga. Indirimbo narayikoze, iranahari, ariko reka nzongere nyisubiremo hari muri ubu buryo bwo kubegereza amanota cyane, muyareba muri screen, kugira ngo bijye bibafasha kuba mwashobora wenda kubimenya vuba vuba kuruta ibindi bihe byose twagiye dukorana. Mukomeze rero kugira umunsi mwiza. Ubwo naho utaha.